ubundi iyo umusoro wagiyeho ntabwo ari ngombwa yuko uhita ugira impact ku biciro. Umusoro wonyine dushobora kubona uzagira impact ku biciro ni VAT, kuko umusoro ku nyongeragaciro ubundi wishyurwa n'umuguzi wa nyuma. Bivuga ngo bishobora kuba ngombwa ko rwiyemezamirimo ahita wongera mu giciro aho bitari bisanzwe biriho. Ikindi ni uko iyi misoro yashyizweho ahanini hari ibintu bibiri tugomba kuyireberamo. Hari imisoro yashyizwe ku bicuruzwa bitumizwa hanze, ariko twari dusanzwe tunabifite muri gahunda ya Made in Rwanda, dusanzwe tubikora mu Rwanda. Icyo gihe iyo umusoro utumye igicuruzwa gituruka hanze kizamura agaciro cyangwa se igiciro, umuguzi noneho azabona akamaro ko kugura ibikorerwa mu gihugu. Nabyo numva ari gahunda nziza. Hanyuma hari n'imisoro yashyizwe ku bicuruzwa ibyo twita luxury products, ni ukuvuga n'ubundi ibicuruzwa bigurwa na wa muntu wishoboye, tuvuge nka cosmetics. Niba mwabonye kuri ibi bijyanye n'amavuta yo kwisiga, amavuta yanditswe na muganga ntabwo arebwa n'iyi misoro, ariko umuntu ushatse kugura amavuta yo kongera ubwiza ku buryo ubwo aribwo bwose akishyura umusoro, azumva yuko nyine bijyanye n'icyo ashaka kugeraho. Icyo gihe igiciro kizazamuka, ariko ntabwo bizabangamira imibereho y'umunyarwanda muri rusange. Hanyuma icya gatatu ni uko iyo imisoro iriho n'ubundi irongera igatunga abanyarwanda. Ni ukuvuga uko byagenda kose ntabwo twagira igihugu giteze amaboko kugira ngo tubone imfashanyo. Tugomba kugira igihugu cyitunze, n'ubundi ya mafaranga arongera agasubira mu isanduku ya leta, agakemura byo ibibazo byacu bya buri munsi. Nibigaragara ko hari aho umuturage yabangamiwe, n'ubundi leta irongera ikagaruka ikamufasha. Nagira ngo icyo cy'ibiciro cyumvikane, ntabwo ibiciro bijyaho gusa, na leta igomba kugira icyo ikora iyo ibiciro bibangamiye ubuzima bw'umuturage bwa buri munsi. Ikijyanye rero na environmental levy, hagiyeho 0.2% by'agaciro k'igicuruzwa giturutse hanze gipfunyitse muri plastic. Nibwira ko uyu musoro wari waratinze. Uyu munsi iyo ugiye ku isoko usanga abacuruzi bashobora kujya mu Bushinwa bakarangura ibintu bikagera mu gihugu bipfunyitse muri plastic, ariko rwiyemezamirimo uri mu gihugu usanzwe akora ibyo bicuruzwa we akaba atemerewe kubipfunyika muri plastic. Icyo gihe rero ikizaba ni uko igicuruzwa n'ubundi cyinjira gipfunyitse muri plastic, ku giciro haziyongeraho 0.2%. Noneho umuguzi azahitamo kukigura gipfunyitse muri plastic cyangwa se agure igikorerwa mu Rwanda kidapfunyitse. Kuko turabibona, ushobora kujya ku isoko ugasanga ishati irapfunyitse mu isashi, ukabona n'indi imanitse idapfunyitse cyangwa se ipfunyitse mu gipapuro. Icyo gihe rero n'umuguzi uhitamo, igiciro kizaba gitandukanye birumvikana, ariko umuguzi azahitamo icyo agura, ndetse na wundi ugikorera mu Rwanda azaba ashishikarijwe kuba yacuruza. Nk'inganda zikoresha izi plastic, dufashe nk'urugero rw'Inyange, kugira ngo bakoreshe ino cupa barabyishyurira ubusanzwe, kubera yuko mu Rwanda tutemerewe kuzana ibikoresho bya plastic zikoreshwa rimwe. Iyo ubizanye ku mpamvu zo gushyira mu ruganda rwawe urabyishyurira. Ariko umuntu uzanye amazi, nubwo tutakiyabona, uzanye amazi yakorewe muri Kenya cyangwa muri Uganda ari mu icupa nk'iri, ntabwo wishyuraga. Bivuga ngo gukorera amazi mu Rwanda apfunyitse muri plastic byari guhenda kurusha kuyagura mu gihugu duturanye. Cyangwa se kuzana ji, mubona za juice zipfunyitse muri plastic, umuntu yikuye muri Kenya cyangwa Uganda arayizana
ariko ushatse kuyipfunyikira hano kaga plastic uyishyiramo urabanza ukakishyurira. Ubwo rero wa musoro wa 0.7% uzatuma n'abashaka kubikorera mu Rwanda baba bashishikarijwe kubikora.